FDLR ugwanira mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uvuga ko utiteguriye gushira hasi ibigwanisho. Komiseri ajejwe kumenyesha amakuru akaba n'umuvugizi wa FDLR, Willy Ngoma, yabitangarije Ijwi rya Amerika inyuma y'urupfu rwa General Sylvestre Mudacumura yayoboye FDLR. Yavuganye na Venuste Nshimiyimana. Urupfu rwa generali twarwakiriye n'akababaro kenshi, kuko nyine yari umugaba w'ingabo zacu, aho nyine umwanzi yaje nyine mu karere. Ubwo umwanzi akaba ari FARDC, ingabo za Congo, zifatanyije n'ingabo FRD, ingabo zo mu Rwanda. Ubwo zikaba zaraje zikamusanga iwe. Ubwo birumvikana rero ko nyuma y'urupfu rwe abacunguzi twese twagiye mu kibazo nyine, mu cyunamo, tumaze iminsi mu kababaro, ndetse n'abakongomani duturanye nabo nyine bagiye bagerageje kutwegera, badufata mu mugongo. Ubu mbese muri rusange nababwira ko nyine twarwakiye n'akababaro kenshi kugeza amagingo ayo. Watubwira muri make uko ingabo za Kongo zamenye aho aherereye, uko zamumenye n'uko zamugezeho zikamwivugana? Nyakubahwa munyamakuru, ubwo nababwira ko nta kindi narenzaho. Donc ni ukuvuga ngo ingabo za Kongo, navuga ko ari ibijyanye na renseignement ndetse n'ibikorwa nyine bya gisirikare bisanzwe. Donc ni ukuvuga ngo ni renseignement zaba zakoresheje, kuko nyine aho yabaga ntabwo yabaga wenyine. Ubwo ni ukuvuga ngo zagiye nyine zakoresheje ubwo buryo bwa renseignement bwo kumenya nyine aho uwo bashaka aherereye. Ubwo ni uko nabivuga rero. Kenshi ubwo bakagenda nyine bifashisha n'abashobora kuba babifashamo kugira ngo barukarize neza ako karere aho uwo bashakaga aherereye. None se ubu ninde uzamusimbura ku buyobozi bwa FDLR? Nk'uko amategeko abiteganya, birumvikana, iyo umugaba w'ingabo yitabye Imana, atabaritse, yaba aguye ku rugamba rusanzwe cyangwa se n'ubundi burwayi, ubwo hari amategeko tugenderaho nyine ateganya uko ugomba kumusimbura agomba kujyaho. Noneho ubwo ubu akaba ari we uba ayoboye ingabo z'agateganyo, akazakurikizwa andi mategeko ashyiraho umuyobozi w'ingabo nyine muri rusange. Ariko se iyo urebye uko ibintu byifashe mu karere, cyane cyane kuva Perezida Tshisekedi yagera ku butegetsi n'ukuntu ashaka guhashya imitwe irwanira mu karere k'uburasirazuba bwa Kongo nk'uwanyu wa FDLR, musanga muzahungira he? Mbese muzemera mushyire intwaro hasi mutahe mu Rwanda, cyangwa se wa mugani muzarwana kugeza ku wa nyuma? Muri rusange twe twahashinze FDLR kubera impamvu zumvikana. Igihe cyose rero tutaragera ku ntego, ntabwo dushobora gushyira hasi intwaro. Ni ukuvuga ngo impamvu zatumye dushinga FDLR ziracyariho. Ubwo rero ni ukuvuga ko tugomba gukomeza kurwana impaka kugera kusa, kuko n'ubusanzwe kandi ku rugamba, ni ukuvuga ngo abantu biyemeje urugamba nk'uru baba bagomba kwitega ko hagomba kuzaboneka n'ibitambo. Ni ukuvuga ngo rero natwe ubwacu tugomba gukomeza urugamba, kuko impamvu turwanira ziracyariho, ntaho zagiye. Ariko se kuvuga ngo icyo mu rwandira ntaho cyagiye, ko hari abandi ba FDLR bashyize intwaro hasi bagasubira mu Rwanda, bagategurwa, bagasubizwa mu mirimo ya gisivile, kandi bakaba bari mu Rwanda, kuki mwebwe mudakora nkabo? Abo bavuga, bivuga ko batashe, ubanza hari umuntu atabataye igihe. Ubundi no ku rugamba nyine ubwo niko bigenda, ashobora kuboneka ibigwari, ashobora kuboneka abantu bafite impamvu zitandukanye. Ubwo no kumva ko hari abashyize intwaro hasi bagataha, ubwo birumvikana ko umuntu atabitindaho. Byanze bikunze urugamba nyine, ubwo abantu nyine, hari abantu baba bafite détermination, kandi ubwo bakaba bavuga bati: "Dufite ibyo twiyemeje." Iby'abataha rero kandi nabwo mugenda munabikurikira, ubanza hari ubuzima babamo nuko bameze n'ubuhamya bagenda batanga, n'ubwo byinshi badakunda kubivuga, ariko ubanza ari nka bya biri nyine by'amatakirangoyi. Numva rero ku bwacu tuzagendera kuri abo bataha. Icyo twe tugenderaho nuko twiyemeje kuja ku rugamba, kandi tukaba dufite impamvu zatumye tugomba kuja ku rugamba, zikaba zikiriho. Wumva rero ngaho bitabagenderaho ngo tuvuge ngo hari abatashe. Ubwo twe mu rugamba twiyemeje, kandi tuzakomeza kurwana. Ariko se musanga kugira ngo mu karere haboneke amahoro n'ituze hagomba kuba imidugararo n'intambara? Nta bundi buryo mubona bushoboka butari ubwo kurwana? N'ubusanzwe ku bwacu urugamba. Rwo gukoresha imbunda, urugamba rw'intambara y'amasasu ntabwo arirwo dushyize imbere ubwacu. FDLR, urugamba twakomeje gushyira imbere urugamba rwa politiki. Twarabigaragaje za Kamina, turabigaragaza i Roma, tubigaragaza dushyira ingabo zacu muri za camp de cantonnement hirya no hino. Ariko nyine umwanzi duhanganye yanze kuva ku izina. Ubwo rero ni ukuvuga ngo gukoresha imbunda n'amasasu ni ukubera ko nta yindi alternative iba isigaye. Rero natwe ubwacu twemera ko imbunda n'amasasu atari byo byagombye kubanza, ariko nyine iyo bigaragaye ko uwo muhanganye nawe adashaka kuva ku izima, ubwo nta kundi byagira. Ikindi kandi twe tunayakoresha turi muri légitime défense. Uri umuvugizi wa FDLR, ndagushimiye cyane kuba waje ku Ijwi ry'Amerika. Bo, nawe ndabashimiye.